Aha ndagusuhuje cyane wowe udahwema kubana natwe umunsi ku wundi hano kuri Tuku TV Show. Njye nitwa Sendege Obed, ninjye tugiye kubana muri gahunda y'uyu munsi ya Tuyumve Byimbitse. Ni za ndirimbo twagiye dukunda kenshi cyane, ariko tukazumva mu buryo bw'umuziki ntidusobanukirwe neza neza byimbitse amagambo aba agize cyangwa se ubutumwa buba bugize iyo ndirimbo. Rero uyu munsi wa none twaguteguriye indirimbo yitwa Nibo. Ni indirimbo ya Vumilia, cyane ko ariwe muhanzi ubu ngubu ugezweho, niwe turi gukoraho muri iyi minsi. Hari umuhanzi wifuza ko twakora indirimbo ze w'umunyarwanda. Mbibutse ko dukora ku ndirimbo zahariwe guhimbaza Imana. Ikaze rero, tugiye kubana n'uyu muhanzi witwa Vumilia. Vumilia atangira atubwira ati baraharuhiye ariko barihangana, ubuzima bugoye babucamo baranesha, babanaga n'abanyamahane bahora babendereza, ariko intego y'abo bera yahoraga ari ukunesha. Ati nibo bazicara ku nyanja y'ibirahure baririmba indirimbo y'umwana w'intama watambwe uhereye ku kurema kw'isi. Ati abo ngabo nibo amarembo y'ijuru azikingurira. Yesu niwe wenyine uzabaha ikaze, ati nimuze muratsinze. Ati nibo bazicara ku nyanja y'ibirahure baririmba indirimbo y'umwana w'intama umwe watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Abo ngabo nibo amarembo y'ijuru azikingurira. Yesu ubwe azababwira ati nimuze muratsinze. Ati babaye mu isi ari abashonje ariko ntibiba, ab'Imana yatungishije bari barize guca bugufi, bari barasobanukiwe neza ko iyi si atari gakondo, ibyo bikabatera kwanga icyaha bagahora bisunga Yesu. Ati hahirwa uwihanganira byose bimugerageza, nubwo Satani yamurasa azagwa ashaka kubyuka. Yesu ariho ngo adukomeze amaboko, atwongerere imbaraga. Ikamba ritangirika riteguriwe abazatsinda. Ati abo ngabo nibo bazicara ku nyanja y'ibirahure baririmba indirimbo z'umwana w'intama watambwe uhereye mu kuremwa kw'isi. Ati abo ngabo nibo amarembo y'ijuru azikingurira. Yesu ubwe niwe uzabaha ikaze, ababwira ati nimuze muratsinze. Ati nibo bazicara ku nyanja y'ibirahure baririmba indirimbo y'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ati abo ngabo nibo amarembo y'ijuru azikingurira bonyine. Yesu ubwe niwe uzabaha ikaze, ati nimuze muratsinze. Asubiramo ati abo ngabo nibo bazicara ku nyanja y'ibirahure baririmba indirimbo y'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ati abo ngabo nibo amarembo y'ijuru azikingurira. Yesu ubwe niwe uzabakingurira, ababwira ati nimuze muratsinze. Ndagushimiye cyane, wakoze kubana natwe. Njye nari Sendege Obed nk'ibisanzwe. Kora subscribe rero kugira ngo tujye dukomeza kubana no muri video zitaha, ariko unakomeza kudushyigikira. Komeza kugira ibihe byiza.